Yesu ashimwe cyane bakundwa, ndabashuje aho muri mu bice bitandukanye mu dukurikirana muri gahunda y'isengesho ryanjye hamwe na Fifi Ejidi. Data wa twese abamugisha kandi abahire mu byo murimo byose, abagire neza. Turi muri gahunda y'isengesho ryanjye, tugiye kubwira Data aguhe, nje kukubwira ngo usabe Data aguhe kuba umugaragu we nyakuri. Ego, aguhe kuba umugaragu we nyakuri. Muri Matayo 11:29 aravuga ngo mwemere ko abagaragu banjye munyigireho. Haleluya. Nje kubwira wowe wamwakiriye ukakira umwami Yesu ukamuha ubuzima bwawe, we wamwakiriye, we wamwihaye, ni we nje kuvugana nawe, wamuhaye ubuzima bwawe. Nje kubwira ngo wemere kuba umugaragu nyakuri. Ego, wemere kuba umugaragu we by'ukuri. Ndavuga nawe wamwakiriye ko hari na benshi bataramwakira. Nawe wamwakiriye, hari intambwe yo kumwakira niyo kwemera ko umugaragu we nyakuri. Kuko yaravuze ngo munyigireho, ngo kandi ngo mungireho ko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, ngo namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Haleluya, haleluya. Data wa twese ahabwa icyubahiro, ngo tuzabona uburuhukiro mu mitima yacu, kuko uwo twigiraho ngo ni umugwaneza kandi yoroheje mu mutima. Arimo aradusaba kuba abagaragu be by'ukuri. Iyo aguhamagaye haba hari ikintu ashaka gukora, haba hari aho akuganisha. Nje kubwira ngo usabe, ubwire Data wa twese, wemere umubwire ngo nyobora, nemeye ko umugaragu wawe ushaka nkora iki mwana, ushaka yobora intambwe zanjye, yobora umutima wanjye, yobora ibitekerezo byanjye. Ndakwihaye, nemeye ko umugaragu wawe mu by'ukuri. Ndakwihaye, nkwihaye wese. Nemeye ko umugaragu wawe, nemeye kuba igikoresho cyawe, nemeye kubaho ushaka kumba, nemeye kwicara aho ushaka ko nicara, nemeye kugenda nk'uko ushaka ko ngenda, nemeye kuba mu buzima ushaka kumbamo, nemeye kuba uwo ushaka kumbawe. Haleluya. Aha kwishyira Kristo ukamwiha wese. Niyo mpamvu yavuze ngo mwemere kuba abagaragu banjye, nimubyemere. Impamvu abidusaba nuko hari igihe tutabyemera, hari igihe tutabyumva, hari igihe twumva bigoranye, hari igihe twumva bigoye, twumva bitoroshye, twumva binanije. Niyo mpamvu yavuze ngo ngende noroheje umutima kandi ndi umugwaneza, ngo mwemere kuba abagaragu banjye nyakuri, ngo ko umutwaro we ntago uremerewe, ngo kuko muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Hari amahoro ageza ku muntu wemeye ko umugaragu nyakuri. Hari umutuzo, hari ugutsindishirizwa, hari kurwanirirwa n'umuntu wemeye kuba umugaragu w'ukuri. Haleluya. Ko hari n'abagaragu batarabukuri. Hari abagaragu bakorera indamu, hari abagaragu bakorera inyungu zabo, hari abagaragu bakorera amaramuko, bakorera abantu kandi bavuga mu izina rya Yesu kandi bafite ibindi barebaho. We yavuze ngo rero ngo mwemere kuba abanyakuri, abagaragu b'ukuri. Kuri 30 aravuga ngo kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Yesu nashimwe. Ntabwo kumukorera biruhije, ntabwo bigoye. Iyo wemeye we ukamwemera akakuyobora, iyo umwemereye akagufasha, umutwaro we ntabwo ugoye, umutwaro we ntabwo uruhije. Impamvu umutwaro we ukugora nuko utaramwiha wese, impamvu uruhijwe no gukorera Imana, impamvu uruhijwe no kwitwa umugaragu, nuko kumukorera ubifatanyije n'ibindi, nuko muri wowe hari ibindi bibyiga, hari ibindi byinshi birimo birabyiga kuba guhamagarwa kw'Imana ku buzima bwawe. Hari ibindi birimo birakubyiga, hari ibindi byinshi bikuremereye. Ibyo ntabwo bigomba kubyiga umuhamagaro w'Imana uri ku buzima bwawe, guhamagarwa kuri ku buzima bwawe. Reka kube ariko kwa mbere, ibindi byose bijya inyuma, ibindi byose ubibone nk'ibiri hariya. Reka guhamagarwa kuza imbere, reka kuba umugaragu ubera ibyo biza imbere. Yavuze ngo kunkorera ntabwo biruhije, ngo umutwaro wanjye ntabwo uremereye. Iyo wamaze kumwemera, iyo wamaze kumwakira, umutwaro uroroha. Iyo utari kwakira ubushake bwe, umutwaro urakuremerera. Iyo utari murumva ibintu nk'uko abyumva, iyo utari gukora ibintu nk'uko abishaka, iyo utari kumugandukira by'ukuri, iyo utari muramwubaha by'ukuri, umutwaro we urakuremerera. Ariko yavuze ngo nimwemera kuba abanyakuri, nimwemera kuba abo nyabo bukura, abagaragu b'ukuri, ngo umutwaro wanjye ntago ugoye, ntago uremereye, ngo kunkorera ntago biruhije. Haleluya. Nje kubwira ngo we yahamagaye, wowe atoranyije,
ntabwo kumukorera bigoye, ntabwo biruhije. Haleluya. Rabasakataya. Ntabwo biruhije, ntabwo bigoye, ntabwo ari wowe, ni Kristo muri wowe niwe uzagutsindishiriza. Ko yaravuze ngo dushobozwa muri Imana, tuvuga ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Kristo muri twebwe niwe uduha kunesha. Kristo muri twe niwe uduha gutsindishirizwa. Kristo muri twebwe niwe uduha guca utabasha guca, niwe uduha gushobora ibyo tutashobora, niwe ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Haleluya. Nkakurinda irindi jambo rivuga ngo uri muri mwebwe aruta uri mu isi imbaraga. Uri muri mwebwe, uwabahamagaye, wabatoranyije atura muri mwebwe imbere. Yitwa Emmanuel, ngo Imana iri kumwe natwe. Yesu ashimwe cyane. Iyo wasobanukiye ko muri kumwe biroroha, iyo wasobanukiye ko atari wowe ukora, ari Kristo muri we biroroha. Yesu ashimwe cyane. Niyo mpamvu Pawulo avuze ngo ngerageza gukora ibyiza ngo bikantanga imbere. Ngo ubwo gatarige ngo si kubw'imbaraga zanjye, ni kubw'imbaraga za Kristo. Ngo kandi ngo nshobozwa byose ngo na Kristo umpa imbaraga. Ntabwo rero ari wowe ujya ubyishoboza, hari ugushoboza iyo wemereye ko umugaragu we by'ukuri, ukemera ko uca hagucisha, ukemera gukora ibyo ashaka gukora. Haleluya. Kuko umwami Imana yahamagaye buri wese haba hari ikintu ashaka ko akora, haba hari impamvu nyamukuru Imana iguhamagaye, haba hari impamvu, haba hari uko gutoranywa ku buzima bwawe. Imana ifite icyo ishaka gukora, bifite aho ikuganisha, bifite, haba hari papasi, haba hari, haleluya, hari intego, hari intego. Kristo agutoranya, hari intego, we agutoranya afite intego ku buzima bwawe. Niyo mpamvu yewe yavuze ngo nzi yuko ushobora byose mwana, ngo nta kibasha kurogora umugambi wawe. Hari umugambi Imana ku buzima bwawe, hari umugambi mwiza. Yaravuze ngo hari umugambi, shimwe bavuga ngo hari umugambi. God has a good plan for us. Hallelujah. Imana ifite umugambi mwiza kuri twebwe. Hari umugambi mwiza w'Imana ku buzima bwawe. Hari umugambi mwiza Imana igufitiye. Iyo wemeye kumugaragu nyakuri, iyo wemeye kumwumvira, iyo wemeye kumwiha wese. Haleluya. Iyo wemeye kumwiha, ukemera ko umugaragu mwiza, twara Kristo uroroha. Hari umugisha uza ku buzima bwawe, hari blessings ziza ku bantu bafite babagaragu beza. Ego, hari umugisha uza ku bantu bakorera Imana, hari ubuntu bujya buza ku muntu ukorera Imana. Ko Yesu yaravuze ngo aho ndi niho umugaragu wanjye azaba, kandi ngo nimwemera kunkora ngo data azabaha icyubahiro. Hari ubuntu bujya buza ku muntu wemeye ko umugaragu nyakuri, hari icyubahiro, hari ugutsindishirizwa, hari ukurwanirwa. Yemeye gukorera Imana neza, hari ugutsindishirizwa, hari ukurwanirwa, hari ubuntu buza ku muntu wemeye kuba umugaragu nyakuri. Ndakubwira rero ngo hari ubundi buntu buri ku buzima bwawe. Tugiye gusenga tubwira Imana ngo Imana igushoboze kuba umugaragu nyakuri, Imana idushoboze kuyumvira, Imana idushoboze kuyumva, tuyumve tunayumvire, idushoboze kwigandukira by'ukuri. Haleluya, haleluya. Ola basoko taliba yasika labo yataya, oria baseke telebo, onini wa yasika labo, oria basoko telebo, oria baseke telebo, oria basakataya. Oh haleluya. Aya masaha duciye bugufi imbere yawe mwana, aya masaha duciye bugufi imbere y'intebe y'ubuntu, aya masaha duciye bugufi imbere y'intebe y'ubuntu. Dutabaje mwami Imana, turagutabaje data ngo uduhe kuba abagaragu bawe. Reka udushoboze ibyatunaniye mwami, dushoboze, tubashishe kugendera mu nzira ushaka tugenderamo, tubashishe mwami Imana ibyo tutabashije. Ijambo rambwira ngo ubashisha batishoboye, ngo n'abacitse intege ukabongeramo imbaraga. Reka abagaragu bacogoye bongeremo imbaraga, reka abagaragu bacogoye abatakibashisha ubabashishe mwami. Buri wese umuhagarike umwanya umushakamo, reka abashumba bahagarare mu bushake bwawe mwami wawe b'abagaragu nyakuri, bavuga butumwa nuko banyamasengesho, abaririmbyi, reka bohamagaye mwami buri wese mu ruhande rw'uhagarara ushaka kumuhagarara. Reka ubahe imbaraga zo kubagaragu bukuri, reka ubatsindishirize, ukure mu nzira zabo bituma batumva batakumvira, mu nzira zabo mwami ukuremo ibituma ibibarangaza, ibibakura, ibituma badistre.
izina rya Yesu Kristo. Oria basoko terebo, oria baba seketaya. Oh haleluya, haleluya. Ndamagara ndatangaza imbaraga z'Imana ku buzima bwawe, ndatangaza imbaraga z'Imana ku bahamagawe, ndatangaza imbaraga z'Imana ku batoranijwe. Reka babagaragu nyakuri, umutwaro wawe nturemereye. Reka babagaragu nyakuri, reka babakumvira, reka babakumvira, reka babakumvira. Bahagara ushaka kubagarara, bashishwe gukora ibyo ushaka ko bakora, bashobozwe gukora ibyo ushaka ko bakora. Mpamagaye imbaraga zawe ku buzima bwawe, mpamagaye imbaraga z'Umwuka Wera kubashoboza. Waravuze ngo Umwuka Wera azabashoboza ibyo mutashobora, Umwuka Wera azatuma bagabanya abagabo kumamya. Reka imbaraga z'Imana zituma bahamagaye bagabanya abagabo guhamya Kristo. Reka we watoranijwe wakire izindi imbaraga, reka wahamagaye wakire kunesha, we wahamagaye reka wakire kumugaragu lepotaka sokotaya. Reka wakire kumugaragu by'ukuri, reka wakire koroherwa no gukorera Imana, reka wakire koroherwa no gukorera Imana. Reka umwuka ukunaniza gukorera Imana utsindwe, reka umwuka ugutsikamira kudakora ubushake bw'Imana ukurweho. Emera kumugaragu nyakuri, emera kumvira, emera kuyoboka, emera kugendera amategeko y'Umwami Imana, emera kugendera mu ntambwe ze, emera gushobozwa nawe. Mwumvira icyakubwira ugikore, mwumvira icyagutegeka ugikore, mwumvira icyagushaka ugikore, mwumvire gendera mu ntambwe ze, gendera mu ntambwe ze. Tubashije amavuga ngo dutere ikirenge mu cya Kristo, tera intambwe mu kirenge cye. Bashishwa gukora ibyo ashaka, gendera mu nzira gushakamo. Mu izina rya Yesu ambara imbaraga z'Imana, mu izina rya Yesu akira kubashishwa, akira gushobozwa no gukora Imana, akira kubashishwa, akira gushobozwa, akira kunesha, akira gutsindishirizwa, akira guhaguruka mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ora basokotaya. Akira guhagurutswa, akira kunesha, akira kubashishwa, akira gushobozwa, akira guhagurutswa, akira kunesha, akira gutsinda ibyakunaniye, akira gushobora ibyakunaniye, akira izindi imbaraga, akira imbaraga z'umutima, akira imbaraga z'ibitekerezo bisha, akira izindi imbaraga, akira imbaraga z'umutima n'umubiri. Utera intambwe gukora icyo Kristo ashaka gukora, uhagarara ashaka kuhagarara. Shobozwa n'imbaraga z'Imana, shobozwa n'Umwami Imana. Haguruka ukora ibyo Imana ishaka, haguruka ushobozwa ibyo Kristo ashaka gukora. Haguruka mu papa we, haguruka mubyeyi, haguruka mujene we, haguruka tera intambwe, haguruka aho utinze, haguruka mu byo utinzemo, haguruka yemere kumugaragu ukuri, haguruka. Kristo akeneye abajene bamukorera, Kristo akeneye abajene bamwumva, Kristo akeneye abajene bageza ubutumwa kure, Kristo akeneye abajene bemera ko abagaragu by'ukuri, abagaragu bari disconnected n'umwuka w'isi, abagaragu b'ukuri badafite irari ry'umubiri, badafite irari ry'iby'isi, batarangajwe n'ibidafite umumaro. Haguruka, shobozwa kumwumvira, shobozwa kumukora, shobozwa. Wa mama wakira imbaraga zo kumugaragu, emera kuba akira gukoreshwa n'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Umwumvire, akira kumwumvira, akira mu izina rya Yesu Kristo. Ora basokotaya. Haleluya. Akira imbaraga zimwumva, akira imbaraga zimwumvira. Amatwi yawe amwumve, amaso yawe abone mu izina rya Yesu, izina rya Yesu Kristo. Data, fungura amaso y'umutima kugira ngo aya maso akwereke icyo ashaka gukora, akwereke icyo Umwuka Wera yifuza kuhagaramo mu gihe nk'iki, akwereke icyo Imana ishaka kugenderamo. Ngo nimwemere ko abagaragu banjye nyakuri. Haleluya. Ngo kumutwaro wanjye utaruhijwe no kunkorera ntago bigoye, ngo genoroheje umutima ndi umugwaneza. Aya masaha mwana, aya masaha twemeye ko abagaragu bawe nyakuri, aya masaha twemeye gukora ubushake bwawe, aya masaha twemeye kugandukira, aya masaha twemeye kugenda uko ushaka, aya masaha twemeye guhagarara ushaka ko duhagarara, aya masaha twemeye
reka ibirenge twemeye mwami Imana gutera ikirenge mu cyawe. Aya masaha twemeye gutera intambwe mu kirenge mu cyawe. Aya masaha twemeye mwami Imana kugenda uko ubishaka, kuba mu buzima ushaka. Aya masaha buri wese ahari, aya masaha niyakire ku mugaragu wumvira, niyakire ku mugaragu nyakuri, umugaragu ufite ukuri, umugaragu w'inyangamugayo, umugaragu utagira indimi ebyiri, umugaragu ugandukira umwami, umugaragu utareba ku bifatika, umugaragu ureba ku bisi bidafatika, kuko isi bidafatika kontra isi ifatika. Umugaragu udakorera indamu, umugaragu nyakuri. Nimwakire ko abagaragu nyakuri, nimwakire ko abatari abagaragu bakorera indamu, nimwakire ko bakoze ku murimo, nibakire mwakire ko bakoze ku murimo, nimwakire ko bakoze ku murimo, nimwakire umugisha w'Imana mu izina rya Yesu. Data wa twese umugisha kandi akomeza barwana intambara iz'uburyo bwose, izoroje n'izikomeye, izo mutabashije abashobozi, ibyabananiye bibashoboze, intege mwaciye musubizwemo imbaraga mu izina rya Yesu. Muhabwe izi mbaraga zibahagurutsa mu mitima, zihagurutsa imitima yanyu uko ubushake bw'Imana, zibahagurutsa izi mbaraga zitume muryoherwa no guhamagarwa, imbaraga z'Imana zitume muryoherwa no guhamagarwa no gutoranywa, izi mbaraga z'Imana zitume muryoherwa no guhamagarwa. Shalom, amahoro ya Kristo aganze mu mitima yanyu. Turabakunda, Imana bamugisha mu izina rya Yesu. Amen.